murakoze cyane kugeza uyu munsi wa none. Jean Pierre Kagabo abakubona wize iki? Nitwa Jean Pierre Kagabo, ndubatse, mfite umugore n'abana, ndi umunyamakuru, nkora itangazamakuru mu rwego rw'igihugu rw'itangazamakuru RBA, nibyo nize, ndetse ko nize n'ibijyanye n'ubukungu n'iterambere, ariko amasomo umuntu agenda yigishwa n'ubuzima tunyuramo niyo menshi kuruta yo wajya kwigira mu mashuri ayo ariyo yose yaba universite. Nibaza yuko isi igenda itwigisha amasomo menshi cyane. Umeze neza? Nta kibazo, umeze neza. Nishimiye ko duhuye uyu munsi. Murakoze cyane kudutumira. Icyumweru gitangiye ute? Kimeze neza. Ni icyumweru kirimo akazi kenshi. Ndabona yuko harimo ariko n'akazuba, ariko bimeze neza. Bigaragara nk'aho wagira ngo ukora siporo nyinshi cyane. Buriya se? Siporo ni nziza, nakifuza kubona umwanya wo kuyikora, iyo nawubonye ndagerageza. Siporo ni sawa cyane, kubera ko imirimo abantu baba bakora biba bisaba ko umubiri ugira imbaraga. Nibaza ko n'abaganga batugira inama. Hari abantu bagukunda, hari abantu bagukurikira, ni nubwo mbere tugara abantu baba bakeneye kubanza bakakumenya byanyabyo kugira ngo tuganire tuzaranye. Ubundi Jean Pierre Kagabo ninde mu by'ukuri? Abo bantu bankunda nanjye ndabakunda. Ikindi navuga, kano kazi k'itangazamakuru ni akazi dukora twicishije bugufi. Icya mbere, ntabwo twemera ko ari twe tuzi byinshi kurusha abandi, kuko sosiyete tubamo irahinduka, iva ku rwego rumwe ikajya ku rundi. Ibyo bita trends, isi igenda ihinduka, sosiyete irahinduka. Ibyo rero bisaba yuko uca bugufi, ukareba, ukumva, ugasoma. Rero nshimishwa na sosiyete yacu, iyo uyikoreramo ubona uburyo igenda ihinduka, rwose numva binshimisha. Kagabo ninde? Nitwa Jean Pierre Kagabo, ndubatse, mfite umugore n'abana, ndi umunyamakuru, nkora itangazamakuru mu rwego rw'igihugu rw'itangazamakuru RBA, nibyo nize, ndetse ko nize n'ibijyanye n'ubukungu n'iterambere, ariko amasomo umuntu agenda yigishwa n'ubuzima tunyuramo niyo menshi kuruta yo wajya kwigira mu mashuri ayo ariyo yose yaba universite. Nibaza yuko isi igenda itwigisha amasomo menshi cyane. Kuki wahisemo gukora itangazamakuru kuri uyu munsi? Habamo ibisata byinshi, ariko kubera iki wahisemo kuba uyu munyamakuru uri uyu munsi? Nibyo, itangazamakuru ni umwuga kimwe n'indi myuga isaba ko kugira ngo ubikore uba ubikunda. Nabikunze kuva nkiri muto. Icya mbere, iyo uri umunyamakuru, burya dukunda kuvuga turi abanyamakuru, ariko mu by'ukuri abanyamakuru ni abaduhaye makuru. Yego, natwe iyo tumaze kuyamenya turahinduka tukaba abanyamakuru. Ariko rero kuba umunyamakuru, ikintu cyatumye mbikunda cyane, numvaga abanyamakuru, numva radiyo cyane cyane niyo yari iriho mbyiruka, wumvaga ari abantu bafata umwanya bakagira ibyo bashaka kumenya. Numvaga rero iyo wagize ibyo umenya bigufasha, ariko nanone nkumva yuko bigufasha kunganira sosiyete yawe, kumenya icyerekezo iganamo, kumenya ibibazo ifite, kumenya ibyahinduka, ibyafasha ukabigiramo uruhare. Ni urwo rwego rero numvise nkunze itangazamakuru, kuko itangazamakuru rihuza inzego nyinshi z'ubumenyi. Rimwe na rimwe hari abanyamakuru baba barazobereye muri ibi, bakora ku buzima, kuri politike n'iki, ariko nanone hari igihe bisaba kugira ubumenyi bwagutse, ukamenya ibibera ku isi, ukamenya ibibera mu gihugu cyawe, mu karere. Muri make nabyirutse numva ko umunyamakuru ujijutse, kandi nanjye nifuzaga kuba umwe n'umuntu. Abantu bajya bavuga ngo uyu mugabo yicisha bugufi. Nagiye ndeba na comment nyinshi cyane ku biganiro uba waragiye uyobora. Ni isi yakwigishije kwicisha bugufi, niko wisanze, cyangwa wahisemo kwicisha bugufi kugira ngo ubashe kubana n'abantu? Ntabwo mbizi. Buriya abantu bo bashobora gukora comment bitewe na byinshi bashingiraho. Hari ubakuzi, hari uba yarakumvise, ariko njye ntabwo nakiha izo credit ndi imbere yawe ahangaha. Ariko ndabyifuza, nifuza kuba umuntu utiremereza, utaremereye. N'uwo naba narabigaragajeho wenda yambabarira, ubwo byaba biterwa nuko byagenze, wenda uko yabyakire cyangwa se nanjye icyabaye uwo munsi.
ariko muri rusange ni ihame mfite ryo kuvuga yuko iyo utangiye kuremera cyane ntabwo uba ucyumva, kandi uko nabikubwiye umunyamakuru ni umuntu ufite amaso areba